Muraho neza nshuti nk'amaguru, amahoro y'Imana nadusakareho. Tubashimiye kuba mwarahisemo neza muhitamo uyu muyoboro dusangiye witwa Inkomarume. Uyu ni umwanya mwiza wo gusogongera ku mateka y'u Rwanda binyuze mu ngeri zitandukanye z'ubuvanganzo, ubwiru, ubucurabwenge, insigamigani, ibisigo, ibyegeranyo ndetse n'ibitekerezo. Njye ubibategurira kandi nkanabibagezaho ndi Inkomarume yanyu. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu munsi twabateguriye amateka ashingiye ku insigamigani byasubiye irudubi. Uyu mugani baca bagira ngo byasubiye irudubi cyangwa yisubije irudubi, bawuca iyo babonye umuntu usubiye mu kaga yari yazikutsemo akongera gukena. Banabivuga kandi no ku muntu wari urwaye indwara ikomeye yayijajaraho agahe gato ikongera kumusubiranayo, nabwo bakavuga ko yasubiye irudubi. Wakomotse kuri Karengera ka Matabaro ya Mporwiki w'irudubi rwa Nyange mu Budaha ku Kibuye, ahagana mu mwaka w'1500, wongera no kwitamanzurira kuri Munigantama ya Nyiramuhenga w'i Kawangire mu Buganza bwa ruguru i Kibungo, ahagana mu mwaka w'1900. Karengera ka Matabaro yabayeho ku ngoma ya Yuhi Gahima, bari barabundanye mu Karambo ka Rukore i Tumba muri Byumba, barahabundukana. Bamaze kubunduka bagiye ku mugaragaro, Gahima aramutonesha cyane, dore ko yari yarabanje gutoneshwa na nyina Matama kuko yari umutasi we. Yajyaga amwohereza ibwami kumwumvira amagambo, ni ukuvuga kumutatira uko Nyirahondi Shetsa ameranye na Mibambwe, kuko yahoraga akeka ko ibyo Mibambwe amwoherereza ari ukumushuka, kubera ko we yari umunyamahangakazi kandi akaba yari afite akana gato ka bucura bwa Mibambwe. Nawe Nyirahondi ari we nyina w'igikomangoma Hondi, yari afite abana benshi b'abasore, harimo Hondi wakekwagaho kuba umwami uzazungura ingoma ya se. Nicyo cyatumaga Matama yikeka ko bamubeshya, ashyiraho Karengera ngo amubere ingenza, yari n'umugabo wabo. Ibyo bituma na Mibambwe akunda Karengera kuko abona ari we nyina amutumaho, akanamutegeka kuzajya amuhaka neza akazamukiza. Nuko Matama na Gahima bamaze kwima, begurira Karengera ubudaha bwose, yimuka mu gikombe cya Rudubi aho se na sekuru bari batuye, atura kuri Nyange, aratona ibwami, atambutsa abandi bo mu Rwanda rw'icyo gihe. Haciyeho iminsi Gahima arwara amaso amutindaho, ariko Mpande ya Rusanga w'icyotamakara cy'i Buhanga ayamuvura mu by'ubwiru. Amaze gukira, abapfumu n'abiru bavuga ko yari yayatewe na bakuru be bene Nyirahondi bapfuye baguye mu rugamba rwo kurwanira ingoma nawe. Baraguriza uzajya abaterekera, bemeza Karengera kuko bavaga inda imwe. Ibwami ntibashoboraga guterekera uwabazize, bashakaga umuntu muri bene wabo akaba ari we uzajya amuterekera. Karengera rero bamutegeka kuzajya ajya guterekera bene Mibambwe na Nyirahondi bapfuye bazize kurwanira ingoma, bakamuha inka n'ibindi by'imiterekero ajyana i Remera ry'Abaforongo aho baterekererwaga. Kuva ubwo akajya ajyayo akabaterekera. Bimaze iminsi ajya guterekera, nawe afatwa n'indwara y'amaso ndetse apfusha n'abana. Araguje bamuragurira ko ari bene Nyirahondi azize, kuko mu mararo yabo abaterekera. Kuva ubwo ibwami bamuha intsinzi yo kubaterekera, akabyiyerekezaho ntabyite iby'ibwami. Abanzi be bajyanaga guterekera baba babonye inzira yo kumurega ko atagiterekerera ibwami, yiterekerera ku giti cye. Ibwami babyumvise bashyiraho ingenza zo kumenya imvano, ziramukeza zimuhakwaho, mbese zimujya mu nda zisanga. Zihamya ko ibyo bamurega ari byo koko. Ibwami bashaka kumutanga, barabitinya kugira ngo batiyongerera abazimu bakagwira. Nibwo bemeje kumunyaga ubudaha, bamwegurira Binega bya Rubasha n'umwene Bwimba. Nuko Karengera yimuka Inyange, asubira mu matongo yabo, arahakenera n'abana be bicwa n'ubworo, kuko ibwami bari baratinye kumutanga ngo atabongerera abazimu. Kuva ubwo rero mu Rwanda babona umuntu ucumuye akanyagwa, agasubira mu mbirayungwe y'akaga, bati yisubije irudubi, niwe wizize. Ubwo baba bamugereranya na Karengera ka Matabaro basenyeye kuri Nyange agasubira irudubi mu matongo ya ba sekuru be. Rubanda bavuga ko ari we wizize, kuko ngo aho kuraguriza ibwami yiragurizaga ku giti cye. Naho gusubira irudubi byo kuri Muniga-ntama w'Ikawangire, nyina Nyiramuhenga yari umuja wa Nyiramavugo Nyiramongi nyina wa Rwogera, dore ko kera abana b'abaja bitirirwaga ba nyina, kuko ari bo bamenyekanaga nka ba Sezikeweya, Nyiramivumbi, Rwagacuzi rwa Nyirabahunde na Masozera ya Nyirabakobwa. Abo nabo ku ngoma ya Musinga. Nyiramuhenga yari yarahatswe na Rwogera, agabana imisozi n'inka z'ibiti. Bukeye abyara umwana w'umuhungu, amwita Muniga-ntama. Aramurera, akurira muri ubwo bukire bwa nyina. Aho Rwogera na Nyiramavugo bamariye gutanga, Nyiramuhenga nawe arapfa. Ubwo hima Rwabugiri na nyina Murorunkwere. Murorunkwere yanga Muniga-ntama, amuziza ko we na nyina basuzuguraga. Bidatinze aramunyaga. Muniga-ntama arakena. Nyiramavugo yanga kumuha umuriro ngo atishumbusha. Umuriro n'inka ibwami bahaga uwo bari banyaze, yaba inyana cyangwa ikimasa. Yamara kuyibona inshuti zigatinyuka kumushumbusha kuko abonye agahenge ibwami. Nuko Muniga-ntama arakena cyane. Bigeze aho yigira inama yo gukeza Nyirimigabo, ajyayo. Ahageze Nyirimigabo aramurangarana. Muniga-ntama abuze uko agira, yibuka ko yabanye na Gacinya ka Rwabika rwa Gahindiro bakiri abana. Araboneza amusanga Ijari na Jabana. Agezeyo Gacinya aramuyoberwa, Muniga-ntama aramwibwira. Bararamukanya baraganira. Gacinya agira agahinda, amufata ukuboko amujyana mu bozi bamuha amata. Ategeka abozi kumusasira, aramubashinga, nabo bamwitaho. Bigize bitya Muniga-ntama aba Muniga-ntama wa mbere. Gacinya amuha inka z'ibiti n'umusozi Rubungo, arakira aradendeza. Bukeye Nzigiye ya Rwishyura nawe aza gukeza Gacinya ahunze Rwigenza, kuko yamusambanyirizaga umugore. Ageze kwa Gacinya, Muniga-ntama amubera ikiraro, aramutunga kugeza igihe Gacinya agabiye Nzigiye inka z'amabuguma ngo ajye kuzigwatiriza, azavaho azigejeje iwe aho kuzigwatiriza, arazibangurira zirabyara. Muri iyo minsi Rwabugiri yugama imvura imukarange kwa Nzigiye, ashima uburyo umugore we Nyirakayogera afata inyana neza, ndetse aramushashisha. Ubwo bwuzu butuma Nzigiye agabana umutara wose n'inka zitwa urugaga, n'ingabo ndusha abandi, n'abahigi n'abahirika. Hagati aho Muniga-ntama abana n'umugore wa Gacinya birambuye, ndetse amubera nduhura, ni ukuvuga umugaragu umara nyirabuja akarigirigi. Gacinya amaze kubimenya arakarira Muniga-ntama, aramunyaga, aramuboha, aramucukura. Muniga-ntama abura iyo ajya, agumya kuzerera. Bukeye yibuka ko yagiriye Nzigiye neza, ati mfuye kujyayo ndebe uko yangenza. Aragenda amusanga imukarange. Nzigiye amubonye biramubabaza. Akagira inzu yitwa Irudubi yabagamo ibyo bamutuye byose, ndetse n'andi mazu ayikikije yose yitwaga Irudubi. Hakabamo imitsama n'amahembe y'inzovu n'impu z'ingwe n'ibindi by'amakoro n'amaturo, ayishyiramo Munigantama ngo ayitegeke, ibiyirimo byose akaba ari we bibazwa. Anamugabira umusozi witwa Kawangire uri muri komini Rukara. Munigantama arawutwara, arubaka, arakira, aradendeza. Bitinze Nzigiye amubwira kujyana na bya bintu byabaga i Rudubi, arabyimura abijyana iwe i Kawangire. Hacaho iminsi ingeso ye yo gusambana na ba kashebuja irubura, ajya gusambanya Nyirakayogera Mukanzigiye. Umugore aramwangira, ahubwo amuregera umugabo we ati: ubundi nari nzi ko ndi umugore wawe wenyine, sinari nzi ko mfatanije n'abagaragu bawe. Nzigiye ati: ibyo se uvuga ni ibiki? Nyirakayogera ati: ni rya shyano ry'umwana w'umugore ngo ni Munigantama ryaje rishaka kunshashisha ku buriri bwawe. Nzigiye abyumvise ararakara ati: urabona iyo nyana y'imbwa? Aramutumiza. Intumwa imusanga i Kawangire imubwira ko bayimutumye, kandi inamuburira ko bamutumiriye kuburana na Nyirakayogera. Akomaho agatima agira ubwoba, ayiha inka ebyiri z'imbyeyi ati: genda uvuge ko utahansanze. Intumwa irahindukira ibikojeje Nzigiye arushaho kurakara arabisha. Buracya yohereza igitero i Kawangire ngo bamunyage, bamusenyere kandi bamufate bamuzana aboshye. Baragenda bagezeyo basanga Munigantama yacitse yigiriye indorwa. Baranyaga, barasenya, bya bintu byose barabyikorera babijyana i Mukarange. Nzigiye ategeka ko babisubiza muri ya nzu yabyo yitwa Irudubi. Nuko abari bazi kwa Munigantama bagera kuri ayo matongo bakabaza abaho bati: mbese ibintu byabaga aha byakubiswe na Nkubaki? Abanyakawangire bakabasubiza bati: byasubiye Irudubi. Ibintu rero bigabirwa Nkubana n'umuhungu we Rwabitanga, baratunga baratunganirwa. Bamaze kugwiza inka bazita Urudubi na Domidomi. Ubwo rero ibyo bintu byasubiye Irudubi mu mazu ya Nzigiye, nibyo byavuyeho ubwehe bwo kongera gutindahara bwa Munigantama. Niyo mpamvu rubanda babifatiyeho, babona umuntu wari wararokotse akaga yongeye kukazikamo, bakagira bati: nta mugayo, ibyo byasubiye Irudubi. Gusubira Irudubi ni ukuvuga kuzambya ibyari byazahutse.